umva abahungu ni abagome, umva ni abagome bya hatari. Njyewe naramubwiye uti waretse tukipima, urumva, tugakorera aho ngaho, urumva twizeranye nta kibazo, kubera yuko nanjye ntabwo nkunda ishashi pe, urumva ntabwo nkunda ishashi, ndayanga, mba nshaka nyine niba ngiye kurongorana, nibwo mba nakiyemeje, mani tubikore neza, nyifiringe nyama kwa nyama, urumva. Ubwo rutipe ndamubwira uti ibintu by'ishashi rero ayo mazi umbwira n'ubwo mu byo umbwira ushaka biraza kugorana, mva naramubwiye uti biraza kugorana, kandi twari bwipime tugakorera aho. Ndamubwira uti kereka cyo ukoze nimubizi ko urwaye, nimubizi ko urwaye, aho napfa kwihangana nyine nkabyishakamo tugakoresha ishashi. Yarambwiye uti umva nkubwire bebe, njyewe ndi muzima, ariko wimbwira ibyo kwipima ntinya urushinge. Ndamubwira uti ariko hari n'izindi teste bakoresha bashyize mu ishinya, ntabwo ari ngombwa urushinge. Arambwira uti umva njye ndabizi ijana ku ijana ndi muzima, wowe kimpe dukorera aho, cyangwa niba udakeneye amafaranga ugende, urumva. Ariko ubwo akaba yari afite amakuru yuko ndwaje mukecuru, bari bamuhaye amakuru yari abizi nyine, umukobwa ari wamumfashije yari yabimubwiye, yarambwiye turiya mu bebe akeneye ibiceri utubundi, ayo mafaranga 50,000 ntabwo ajya ayakorera, byibuze ahagurukira mu gihe 5, utarika afite umukecuru urwaye umeze nabi, kandi barashiriwe, baragurishije intebe, bagurishije imyenda, uti rero 50,000 arayemera. Ubwo rero yambonye nyine kuri sitati umuntu yampostinze arasaruti uyu mukobwa baramubwira uti niba udafite inoti mu bebe ntabwo wamugeraho. Ariko baramubwira uti gusa afite ikibazo, akeneye amafaranga cyane, wapfa kugerageza. Noneho umuhungu nawe niba ari uko rero yaramaze kubibona yuko mva meze nabi nkeneye amafaranga, ariko nyine nawe yarambwira yarandi bagakanserereza akambwira uti icyo ukoze sha nuko nta mafaranga mfite, nari kugwa byibuze nka desa, kuko ubwiza ufite, uburyo usa, uburyo umeze, ntabwo uhiriye inote 50,000, urumva. Kandi nanjye uretse ubukene ngenda nubwo biriya bintu ngenda nabikunda, kuvuga ngo ndajya kuryamana n'umuntu ngo anyishyure, mani umve ngo uretse umushuga nari nifitiye w'inshuti yanjye wanyiheraga ibiceri, uwo nguwo ni wenyine wampaga amafaranga, undi naryamanaga nawe yari umushiri wanjye we nyine twizerana ntabyo kumwishyuza, noneho uwo mushere wanjye aho dutandukaniye umuntu wenyine twaryamanaga ni cya gishuga cyanjye, niyo mpamvu ngo bamubwiye turi amadini utamuha byibuze ijana nakuzamura ntarabyemera, ariko ubundi njye ntabwo nsanzwe mbikora nyine ngo umuntu anyishyure, hoya n'uwo mugabo nawe mva nawe nuko nyine ampa amafaranga mu buryo butari ubwo kunyishyura, nuko ndemera inshuro nyinshi yo twanahuye nta nubwo anyishyura, aranyihorera ahubwo nk'ejo najya kabarangwa nambwiye uti sheri akirunywa agafanta nabonye ibisuko byawe bishaje ugiye muri saro nkabona nkubise desa iry'itanu, mana umutipe yari afite amakuru yuko rero nkeneye amafaranga, arancunaguza arambwira utumva sista urakimberaho cyangwa ntabwo ukiyimberaho, niba utakimberaho rero taha nakundi nge nubwo ndashaka undi mwana unyizera, umva arangije akajya anyuza mutonu nyine akajya ambwira ngo cyangwa ngo ahubwo uriya ngo urumye buri mukagatare ngo ufite ubwoba yuko ninkurongora nyine ngo kikuma turaza gukubana nyine uruhu bigatuma wenda ugira ubwoba, ariko njyewe ko nkubona ndabona woroshye nta mpamvu, mana we nabitekerejeho ndavuga uti noneho izi senkani ko nari namaze kuzibarira byibuze zari butume hari ukuntu nari nkeneye amafaranga byatari, kandi uriya mushuka wanjye impamvu nyine atampaga ibiceri sha sinzi ngo ibiboro byabaye ku kazi kabo bituma baba babafunze, sinzi hari ikosa ryabaye bafata abakozi bose baba bafunze mu gihe bagikora iperereza nawe agenderamo, ubundi ntabwo umukecuru ari kurwara ngo agere hariya, umva mwana we ndatekereza naravuze utumva nkubwire umuntu wanze ko twipima akabanza ko dukoresha agakingirizo uyu muntu ndamukemanga ntabwo ndi buryamane nawe, naravuze uti ngiye kwihangana, naramubwiye uti twanye na Sumani, naramubwiye ngo asuma ntabwo bikunda reka ntahe mbabarira byibuze umete iki nahe nta kibazo, yarababaye dore rero yari yamuhagurukanye yari imeze gutya, urumva arambwira utari gusuma koko nta nimuhugira
niba ukuntu umeze ugiye kunsiga gutyo umva yari yashyutswe byatari none wumve ngo ibyo twabiganiraga nakuyemo agasena nakuyemo agakanzu nari nambaye nari nasigaranye kabestri nari nambaye n'imbere n'agasuba bitako biri hanze umuhungu ari kureba akabona inzobe iracanye akavuga uti iki cyane kuko kiramva mu ntoki umva yashyutswe byatari ubwo naravuze uti n'undi mana nirinda niba mukecuru ari uwupfa kuko twabuze amafaranga napfe nta kundi niba ari uwubaho imana irahari murinde ntabwo ngiye kwandavurira ubusa n'ubundi 50,000 nta mafaranga make byibuze ari nk'100,000 wasa cyangwa 400,000 nari kuvuga uti katubiko dukoreraho ndakuramo byibuze amafaranga make nkenewe uri imiti niba kuko anarwaye ariko se 50,000 hari kuvamo iki ntacyo umuhungu nambwiye uti ntabwo byakunda umuhungu ararakara ubu yamuhagurukanye byatarenda guturika imitsire kumurya yarababaye mbona arahagurutse aragiye twari twicaye muri salo aragiye ajya mu cyumba ndavuga uti se yagiye kugira utunga muri ako kanya nahise mpaguruka cyane ko ku muryango yari yafunguye nahise mpaguruka mfata ikanzu yanjye ndambara ko nabonaga ko nyine birangiye tutari buryamane nahise nambara ikanzu yanjye ko nambona umuhungu aragarutse n'ibikondomu nyine mu ntoki arazizana arangije twari udukarito tubiri arambwira ati ngaho nta kundi ntago nanone naba nakubonye ngo ugende tutabikoze reka dukoreshe agakingirizo nta kundi urumva ubwo nari maze kwambara bitarongera nkuramo namubwira ati noneho wowe mpa amafaranga yashyire kuri momo ntago ngiye kugucika ariko byibuze mbikore ntuje ko numvaga ntangiye kumukemanga umuhungu wese ambwira ati ibyo biroroshye yahise akubita inote ya 50,000 kuri telefone ndavuga uti imana yanjye aya ngaya reka nizere ko imiti ndi bugura ihenze irafasha mukecuru nyine mwita mama iramufasha byibuze akoroherwa kuko nawe nta wundi abarebaho ni njye nawe gusa umva ikintu cyabaye twakoresheje agakingirizo ya muri ako kanya nyine yahise ambwira ariko rero ngo reka tugende mu cyumba ngo urangu njye nkunda kurongorera ku buriri ibintu byo mu ntebe simbikunda aramubwira ati nta kibazo yahise azajya kaho umuryango ariko ntiyakirwa ashyiramo urufunguzo ndetse ko twari mu nzu y'igipangu cya yonyine nta wundi muntu wari buzemo twaragiye tujya mu cyumba ubu bitarongera nkuramo ya kanzu ahita ambwira ngo ariko rwose ngo wari wanambaye ndamubwira nayo nambaye twaragiye tugeze mu cyumba ariko numva umutima urandiye ndamubaza ese ko nkubaze asoma kuki wanze ko twipima arambwira tumva nkubwire ntinyirushe njye kuko nabikubwiye ikindi ngira ubwoba nyine impamvu nyinshi ndavuga uti nta kibazo kuko tujya gukoresha agakingirizo ubwo ikintu cyabaye naramubwira uti icyokoze ikintu ugiye kunkorera ugiye kuntera ikintu bita karese ku buryo nyine kiratoha bishoboka kubera yuko ubundi cyagatose cyane kubera dukoze nyama kwa nyama ariko ubwo tugiye gukoresha ishashi ugomba kubanza ukantegura kandi no mu kurongorana wite ku kintu bita ewa kunkorakora kandi mu kunkorakora wibande ku mabuno ku mabere arambwira utaho ndamubwira utaho ngaho rwose muri ako kanya twinjiye mu cyumba umuhungu ahita akuramo umupira yarambaye umupira w'umukara n'ikabutura ahita akuramo umupira ajugunye hariya akuramo ipantaro ikabutura ajugunye hariya umva imeze gutya arangije arambwira uti ngaho guhe nusheri ngwino tube noneho dutegurana twese tujye muri moto neza naraje ndamwegera ndamubwira uti noneho wowe cyo nkora ku mabuno unahore ku mabere ubwo we arambwira uti rero ngewe ibyo nkunda ngewe nkunda umuntu ngo unsoma nyina mubiri wose ngo no ku bintu ngo no ku mabyaha ahantu hose ndamubwira uti mfata abikora ntarebe twaragiye turasomana umuhungu turatangira turasomana ubwo uko turi gusomana ikiganza cy'akagira cy'agacakira ikibuno akaba aragikanze ndamubwira uti aho ngaho kabisa komeza umuhungu yaragiye arankarisa nanjye ndamukarisa umva nyine turakarisanya pe byanyabye ageze aho mani aransomagura aransomagura ku mabere kure namubwiye nyine ngo ahibande cyane nyuma ageze aho ntangira no kunsoma ku mabuno umve ngo yasomye ahantu hose arambwira uti uburyo inzobe yabicanye ntawe nawe umuntu atagukomba uti no mu bintu ndumva nahakomba nuko ntabikunda ngo ntagakunda nyine gusesa arambwira uti sindana bikoruta ariko nigeze kubigerageza rimwe ngo yigeze kubigerageza rimwe ku mukobwa bakundanaga umva ngo biba birimo ibintu by'ibyonyonyo mu bisukari ngo umva ngo ayiwe mutera isesebe nyine kuri uwo mugore we yabishatse yazanye ururenda rureduka ngo yumvaga ari nk'ibimyira ahita byanga ahita bizinukwa burundu ubwo muri ako kanya yarambwiye uti ndumva ntahasoma ariko si uko ko mbikoreye mbere ntambwiye uti rero nanjye cyatangiye gutoha ibyo bintu wumvisha bireduka
nanjye birimo nushyira mu rurimi urabyumva. Yarambwiye ati oya, reka nkomeze nisomera ahandi. Yarakomeje nyine asoma ahandi ariko umutima uranga, arambwiye ati reka nkwereke uti nisoma hano gutya kuri rwongo gusara ubwo biragira ntabwo aho ngaho nta kibazo. N'ubundi abantu benshi bagira iseseme cyangwa inenesi iyo bashaka gushimisha abagore babo, ntabwo bajya gusoma be hano hasi nyine, hano hagati y'imyeyo mu mwenge, kumanuka nyine hasi mu mwenge, ntabwo tunundi ntibakunda kubikora. Bo baraza bakajya hano hejuru kuri rugongo kuri kano kaboro k'agashyimbo konyine, akaba ariko banyunguta, kakakuzaho ururimi, kakagenda kagatunuka. Yarambwiye uti karama, takarama. Arambwira uti mana we, uti nacyo ni inzobe. Ntabwo si iwanyu muraba metisi? Mba ndaseka. Arambwira uti mu buzima nkunda abakobwa b'inzobe. Umuhungu yarunamye agufatira ururimi bebe, akomba ikintu bita akakaboro. aragakomba aragasoma. Arambwira uti aho wowe umenya na sheri wanjye nkajya ndimukorera gutya. Uti gutya nta seseme wagira. Umva aragakomba kandi n'ubundi kwa kuri rugongo igira nyine amasantima nyinshi nyine cyangwa ubushagarire bwinshi. N'ubundi nararyoherwaga nta nubwo byari ngombwa ko amanuka nkajya no kurukoza hasi uretse ko nyine biba ari byiza, ariko yaragiye gukombera ikintu bita rugongo. Arayikomba agenda irahagarara irakomera, handi rugongo igenda igakomera. Mani ndabishaka byatarangije. Arambwira uti ndebera ukuntu wabaye uti ubu se uri tayari? Ndabwira uti ndi tayari. Umuhungu nanjye namukozeho, urumva nyine namukozeho ahantu hose, nanjye ndamusoma no ku bintu ndamusoma ndanayonka, kuko njyewe nimba yarampaye 50,000 ngiye kubikoresha nkagimura ikibazo, nanjye nagombaga kumukorera serivisi neza, wenda n'ejo kugira akazampamagare. Mani nanjye nawe ndayonka, ntawara ku mutwe ndayonka, ndamusoma kunda hano kutubere. Umuhungu arishima ariko arambwira uti ndumva nenda gupfa. Ahita acagashashi kanuze ka puridanse vuba ahita akuramo, ahita anayifungurira ahita ayikuramo arayimpereza. Arambwira uti yinyambike mani, puridanse zimwe nziza shaho ziba zifite amavuta menshi, apana zimwe ziba zumye, yari itose wagira ngo bari bafashe bayijandika mu buto. Arambwira uti yinyambike, njye ngiye kuyiyambika yagwa kuko nanjye ndayanga. Ikintu cyabaye nahoshyemo kwa kundi kugira ngo kagire nyine gasohoke, umuhungu ndayimwambika iri kunyerera, yari ifite ikintu cyitwa ivuta. Ntamaze se izi puridanse ko ari nziza uzigurira he? Ambwira nyine ko umushuti we ujya ukunda kuzimuzanira zikuye hanze. Arambwira uti uri kuzireba zirakomera ntizanacika. Umuhungu twara mani, ni ubwa mbere nari nkoresheje ikintu bita puridanse nkaryoherwa. Nararyohewe ariko bigeze hagati umuhungu yaciye agakingiriza abishaka. Iyi uko umva ukuntu byagenze, njye narayimwiyambikiye maze kuyimwambika nari ndi tayari, noneho nanjye numva nashyutswe byatari, ndayimwambika neza rwose iramanuka gukishiriramo, umva hafi n'amabya nangiye kuyashyiramo. Ndangije nyicaraho nahise mpaguruka gutyo nkiriba uburyo nyine ihagaze yambaye iyo shashi mbonera asa neza cyane n'uburyo iri kunyerera. Narahagurutse ndaza nyicaramo nyimanukiramo. Umva nyimanukiramo biraryoha, yari ndende najya nyumviramo, umva mu kwaha ariko nkumva nta bibi. Umva umuhungu naramwirongoreye kambere ko mbivuga ndamunyongera, noneho ngeze aho nibagirwa yuko tunambaye agakingirizo. Ndaryoherwa mani, ndakimuhata hafi no kukimusiga. Umuhungu washize akanya arambwira ati sista urarenze. Nawe yari yaryohewe. Hashize akanya narahagurutse, agakingirizo gakimeze neza gutya katacitse ari kazima. Ndahagurutse umuhungu araza aransimbura, arambwira ati noneho nawe garama nkuruhore. Umuhungu yanje hejuru, umva twaragiye turaryoherwa, yanje hejuru arancucuma mani, sinigeze numa habe na gato. Ariko noneho ikintu cyanunguye, umuhungu yigeze kuyikuramo ari kunsoma, ntabwo namenye ibyo ari gukora, ariko numva kuko biri kose uburyo byari byaryoshye nawe yaryohewe, nimbavinye katarimo kuyikuramo cyangwa ibiki. Hashize akanya asubijemo, mana asubijemo numva noneho byaryoshye cyane. Ndamubwira utuzikuru noneho ndi kumva wagira ngo naragakingirizo wambaye. Umva arangije arambwira uti ego mana ndakambaye ahubwo cyatose cyane. Twararongoranye atinda kurangiza ate, ariko byarandyoheye. Nge nibaza iziko izi puridanse zimeze zitya, umuntu akorongora ukumva ntayo yambaye
ziba hehe koko ndamubwira tu umuhungu uzamubwira zinzanire nzi ibikaho ntiwamenya ariko kumbe yagiye iracika imaze gucika irizamukira ijya hano hejuru gusa gitsina cyose kiri kugira mwaho man nagenda ryoherwa ntazi ko turi gukora nyama kwa nyama biraryoha biraryoha umuhungu nawe akajya yirinda gukuramo gutya yabaga yapfunze gutya nkizaho agatuza ku buryo ntarungurukaga ngo nyirebe nagenda ryoherwa ngenda sinzira ndaryoherwa umutipe agize arambwira uti shiri mpindukira umwaka inyuma ariko mu guhindukira mpindukira tutayikuyemo dukomerezaho narambwiye tumva kirongora ikiba kibi rutipe twararongoranye ayayayayaye twararongoranye kiragenda kizana ifuro ubwo rurenda ubona rwenda kuba beje ukuntu mani binyerera nararyohewe ndaryoherwa mbere uko narimaze n'igihe rero ntanarongorwa musaza wanjye bari baramufunze inshuti yawe uzumva nkubwire mwana tujye tuvugisha ukuri imibonano iraryoha iyo wayikoze uri tayari iyo wayikoze n'umuntu mwumvikanye nta gahato karimo ikindi iyo yakoze n'umuntu uzi kurongora akagukorera ibintu byiza nyine akajya amenya igihe acumita cyane akamenya igihe acumita gahoro akamenya igihe cyo kunyaza amantu uraryoherwa naragenda aryoherwa ubwenge buragenda neza ubwenge buragenda urumva ubu ikintu cyakurikiyeho rutipe twarakomeje yashize akanya arangije ndamubwira uti sheri ndumva aho bigeze ngiye kurangiza mani numvaga byaryoshye neza ndi hafi anje ambwira uti irangize nta kibazo utariko ngewe ndacyafite igihe ndamubwira rero ubwo twaganiragaho andi nyuma yanahennye umugongo nawe utuze akabona uko ari mu kirere ageze aho ndamubwira uti sheri ikibazo rero nindamuka ndangije ubyumve ko ndahita numa hahandi rwose nudahita urangiza biraza kurangira tubiretse arambwira uti iyo urangije uhita wuma ntabwo ushobora kongera gutangira ndamubwira uti hoya njyewe iyo ndangije mba ndangije kandi nta n'umunota washira kitaruma ndamubwira uti ahubwo reka mbyikuremo nyine nawe uretse kujya ukora bino urongore nyine nawe ushaka ko urangiza arambwira uti nta kibazo reka nze bigerageza arangije arambwira uti ahubwo nuko akubwira uko numfasha ngo gerageza ujye usa nk'unyongera ngo njye munyongera kandi ishana napfukamye namuhaye akinyuma ariko buriya narabikoze ndamunyongera mani nijya nzunguza n'amabuno gutya kugira ngo mutere santima nyinshi nditakisha nkajya nsakuza cyane kugira ngo ndebe ko umuhungu yarangiza ariko byari biryoshye hashize akanya umuhungu arambwira nk'aho ubuse shu ngo haretse ngo tugashyira na hano inyuma muri boto ndamubwira reka ahangaha si ubu ntabwo urahakora nkuko mbona akajya afata nyine ndarumva arimo kujya ntazura amabona nkuko mbona se ngo wagira ngo warakoze ngo ahantu wabikoze sinahayurwa ndamubwira tumva mubwira soma uwibeshye ukanabikora twarwana cyo ukoze igihe uzemera ko twipimisha njye nawe tugakorera uzambwire dukore buto ariko ubwo nabwo nyine uzampa agatubutse ntabwo uzampa 50,000 emana ari ahantu numvise ngo beri danje ubwo umuhungu yaranyingize uti wambabariye kuko ndamubwira uti hoya ntabwo byakunda yarihanganye aratuza twikomereza ibyacu turabikomeza mani biraryoha byageze hagati asa nk'uwongeye kungaramisha ariko noneho akora ko ku ruhande aransesera mani runyumvira mu gutwi aracumita ngiye kumva numva amazi atangiye kuza ngiye kumva numva ibintu biramfashe mu mubiri numva inyabira zamutse ibintu birahindutse mani gukontorora byarananiye mpumeka insigane gukontorora neza biranga mba ndarangije arabibona arambwira ngo ushoye isi urangize ndamubwira tumva napfuye neza biraryoshye birenze urugero ese ndangize arambwira uti nanjye nta kibazo reka ngerageze sinkutindire ndamubwira tumva nubwo turi gukoresha puridanse mbabare ugerageze ugere vuba ko nutinda ndi bubabare umuhungu yaratangiye aracucuma ahubwo ati kangerageze mbizane kumbe yari yanyweye n'ibirikeri nagiye mu ruzi nsangamo bondi seveni ntamenya ko ariyo mpamvu yanatinze yaragiye aratinda mani hashize iminota ibiri numva gitangiye kuma ntangira kujya ngira gutya ngacira nyine ku ntoki nkashyiramo ducandwe ariko sinumve ko kuko nakoraga hano nkumva agakingirizo karacyarimo kumbe kari hano hejuru gusa igitsina kiri kwinjiramo ari cyonyine kandi we yari ari kubibona yarabibonaga
yaragiye ararongora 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 ngeze aho nduma pe ndamubwira tumva nkubwire ndumva numye bya hatari ndumva numye ntangiye kumva ndikokerwa ndikuba barambwira uti wehe humura humura biri hafi uti kandi nkuko nabikubwiye utudukingirizo ntitwacika uti humura mani yararongora ararongora ararongora kigeze aho kirokera ndamubwira uti aho gakigeze bishobora ko katari bucike arambwira uti yego uti izi ngizi uti ni uti niyo waba ukomeye gute arambwira uti ariko reka kundangaza uti reka kundangaza ziri hafi tudumva ziri hano hafi ku mutwe narihanganye mani yaracumise ageze ndambwira uti mubwira suma turekera aho mani yaransunitse nyine insindagiye kure arambwira uti izi ngiye kuza mani aragira vuba vuba acumita vuba vuba kera kabaye umuhungu ararangiza ariko mu kurangiza ni duke twinjiyemo zinjiyemo ariko ahita akuramo mu gukuramo ahita afata gutya igitsina cye gipfumbatitse mu ntoki ahita ahaguruka mu guhaguruka njyewe nasigaye nicaye ubwo nkimubona ahindukira nteye umugongo asa nk'ujya ku idirishya gufata akayaga nimajenye ko arimo kugira ngo akuremo agakingirizo arangije agira atya arakurura mbona ayikuyemo ayirambitse ku meza yari iri aho hari akameza kari kari aho ku ruhande arambwira uti uyu munsi ndatinze cyane ubwo naregutse maze kwegukana ndebye nyine nanjye ku gitsina cyanjye mbona hasa nahajwenze ukuntu kandi nzi ko cyari cyumye nari ndamubwira suma kuko nagira ngo wandangirijemo arambwira uti koko uti singaka agakingirizo singaka aho ngakuriyemo uti humura ntugire ikibazo ahubwo buriya n'ururenda rwawe ako kanya narahagurutse njya muri dushe mpita noga nari indushyi yaratinze abandi umuntu akurongora ukumva mani warushye kirimo kiranokera kuko nagiye muri dushe ndanyara mbere yuko nitawaza imana udukari tukaza ngo mva turi kubona umwiga kunywa wumva jya wakomeretse urumva ariko igisebe ntabwo wakibona wumva harimo warukera gusa ubwo ikintu cyabaye mani n'umuce ndikubokera ndavuga utari kuko twakoresheje agakingirizo nta kibazo ikintu cyabaye narahagurutse nditawaza ariko umvana nakoze aho intoki igurikije umva ashaha ababaye nditawaza ahubwo nita ni uwo mubiri nanjye njya muri saro ndambara ndisiga nditunganya umuhungu nawe atajya muri dushe aroga arangije ubwo araza noneho hari akaboro k'agakomo kanjye kari kamvuyemo sinabimenya kenshi ndagakunda byatari narakarebye ndakabura ndavuga agakomo kanjye karihera mbaza asumani iyo yarakiye muri dushe ariko yahise asoza nyine aza muri ari kuza nawe aho narindi ndamubaza asumani agakomo kanjye wamboneye ntambwe uti wagakuyemo ryari ntambwe uti ntabwo nigeze nkuramo kandi turara mu cyumba nari nkambaye ntambwe uti kandi ni gifuti y'inshuti yanjye ni agakomo nyine na musaza wanjye bafunze yampaye niko namwibukiragaho naravuze uti yarambwiye uti genda upfe gusakasaka mu buriri kuriho amashuka yose arigihe uri bukabone mani byari byaryoshye ku buryo kanamuvuyemo simbyumve naragiye njya ku buriri nasubiye mu cyumba kirahe imaze kwambara ibintu byose kariso isukiye ikanzu byose nsigaje gufata isakoshi yanjye nkataha naragiye nsubira mu cyumba mfata ishuka ndarambura iya mbere mbona ntakaho ntako ndambura iya kabiri numva kaguye hasi mpita nunama ndagatora mbona nta n'ikibazo kagize nuko kamvuyemo nyihindukira mbona k'agakingirizo yasize ku meza mbona ni umwanda ndavuga si ibintu bisa nabi nubwo nagiye ndagaterura ngira ngo nkajyane muri puberi nyine hanze nawe nabonye hari imyanda hanze naragenda ndagaterura nkigaterura gutya mbona intuzi ze zirimo zirasohoka zica ku mwenge nyine ku munwa nkigira gutya nkikitegereza nsanga ntuzi yacitse mu rwanya runini bya hatari ndavuga uti iyi ntuzi yiciye bayiciye nahise mpapa bitanga teruranza nirukanga muri saro ndambwira suma ibi bintu wabibonye urabyihorera wanga kubimbwira arambwira uti kaba kacitse ntitubimenye ko ntabyo nabonye ndambwira uti urabeshye uyu mwanya umwe na gutya igitsina cyawe cyaba cyaciyemo ntabwo yaba yagize gutya ngo gisigaremo ahubwo wabibonye uranyihorera arambwira uti hoya yikuyemo mbona imeze neza ahubwo buriya yari yacitse nuko mva arampfavurika arambwira uti ariko ubundi ufite ikihe kibazo ngiye ko ndi muzima umuhungu yanyemeje ukuntu ari muzima ndamubwira uti rumva nkubwire mbabarira umbwize ukuri nshya yarambwira uti ndi muzima nta kibazo naragiye gusa numva sintuje ndagenda ndamubwira uti basi nawe ndi musama uretse ko nari ndi mu minsi nyine yo kudasama
ntabwo nari busame. Gusa naragiye njya mu rugo mvuza mukecuru nyine mugura imiti y'40,000 maniko kandi koko icyumweru kimwe yaratangiye kuzana akabara agatangiye kuzanzamuka na saa guha icumi. Icumi nari gumanye kunywamo akantu kari aho utuntu turi aho tugize. Hashize igihe mva mu hashize amezi ngira ngo nane asumane ifone itanagicamo. Numvaga bavuga ngo yagiye hanze, niko umushuti wanjye yari waraduhuje yambwiye ngo yagiye hanze, wavuze ko nagiye kwa muganga nkasanga naranduye. Yego nari nagiye nanga inote yanjye 400,000 gupima gufata ikizami yari 400,000. Nari maze iminsi ndwaragurika ntazi ukuntu meze, narananutse ibintu nyine mbona bidasobanutse, mva ndwara utudiyare twa hato na hato, inkorora, ibintu byose byaranshanze. Muganga arambwiye turarwaye, ndavuga njyewe ubwanjye mperuka kwipimisha ndi kumwe n'uriya musaza wanjye nawe yipima. Ibi bintu ni ibiki? Nsanga ndarwaye. Maze gusanga ndwaye arambwira uti muri leta batanga imiti ku buntu nta kibazo, ugomba gutangira gufata imiti bitaranagira. Barampumuriza barampumuriza ndumirwa. Ndavuga turiya muhungu yari abizi yanayiciye abishaka. Ibyo byabaye birarangira hashize iminsi, wa musaza wanjye baramufungura umva aza nkumbuye, ariko tugihura navuze tuva muze nanze ko yambwiye ko nkumbuye, nanga kumuhakanira ndamubwira ati nanjye ndagukumbuye. Sana namubwira ko mfite ikibazo nyine, umva turahura. Ariko tumaze guhura naramukaniye ndamubwira ati ntabwo wayishyirira mwaho, nshaka mubwiza ukuri umwana mwiza yari yaramfashije cyane. Ndavuga uti ntabwo uyu musaza rero wampaye amafaranga angana gutya namwanduza nubwo ashaje, ariko ushaka yarankunze. Uzi uwo musaza akimenya ko ndwaye yafashe inote y'500,000 arambwira utumva akira ni fanta nkuguriye, kuko gusa uri inyangamugayo kuba wanze kumpemukira kandi ubizi, kuko urumva umusaza icyo gihe ntabwo twari tukipima buri gihe. Reka reka hari igihe yashiraga amaze n'umwaka tutarongera kwipimisha njye nawe, imwe tukiye ngo tureka twipime kuko twese twabaga tutaragiye ahandi hantu tugasanga turi bazima. Rero nicyo gihe nari umuhera hatampimye atazi yuko nanduye, ndamubwira uti mva nkubwire nyine mwita dadi, ndamubwira uti mva nkubwire dadi nawe njya nyita mami, ndamubwira uti ntago nakiguheraho, nawe njya n'umuhungu arampemukira aranyanduza. Twakoresheje agakingirizo umusaza kurangiza biranga, maje kwanga narayonze paka arangije, arambwira uti niba ngiye ndumva biryoshye kuko nkwikundira uzajya unkorera ibingibi, ariko sinakureka. Sha umva nahise mbona abahungu ari abana babi, kandi ntarumubimenya ko yacitse, nimba bazajya bashyiramo turebe, nimba azajya ashyiramo kabibwe tuvuge tukuramo ndebe. Nuko nanduye mfata ikinini nk'abandi bose, ariko niba ari ibihano by'Imana yari imbannye kuko wenda ari umusambanyi simbizi, ariko burakumva bamubwire mani nawe ujye w'amaso, nawe ujye w'amaso umuhungu uri mukoresha agakingirizo, ujye ucunga, ujye ucunga nawe nayikuramo gutya birangiye, ugende uyifate gutyo se nk'uri guhaga ushyire mu tuzo reka itatobotse. Urandura kandi utananakoreye aho basi ngo enjoye, ngo niyo nza kuba twarakoreye aho mva nawe no kuryoherwa. Sha nuko nyine byagenze